Shalom shalom, Yesu ashimwe cyane bwoko bw'Imana. Nongeye kubaramutsa mwese mu izina rya Yesu Kristo. Ndizera ko Imana ikomeje kubarinda umwe wese aho aherereye mu izina rya Yesu Kristo. Turashima Imana rero ko yabanye natwe kuva ku munsi wa mbere kugeza kuri uyu munsi wa gatandatu dusoza iki cyumweru nkuko dusanzwe tubikora muri morning prayer. Imana ibagire neza kuri mwebwe mwese mwabashije kubana natwe kuva ku wa mbere kugeza uyu munsi. Ndizera ko hari ibintu byinshi twagiye twiga twongera tunasengera, kandi ndizera ko Imana hari ibyo yakoze ku buzima bwacu. Mwibuke ko intumbero yacu nuko ubuzima bwacu bukomeza guhinduka bugasa nka Kristo. Haleluya! Nitwemere ko Satani aduhindura uko we ashaka, ahubwo twemere ko Imana iduhindura ikatuyobora ituganisha mu mugambi wayo. Iki cyumweru rero twakomeje kuganira ijambo rivuga ngo none rero icyaha nikikaganze mu mibiri yacu. Yesu adufashe bwoko bw'Imana. Icyaha nikikaganze mu buzima bwawe, icyaha nikikaganze mu bitekerezo byawe, icyaha nikikaganze mu byo ukora, aho ugendera, aho uburi, icyaha nikihaganze uhari. Oya, Imana irifuza ko ugukiranuka twakire muri Kristo Yesu kugaragarira bose, kuba muri twebwe. Haleluya! Nitwemerere ko Satani akomeza kudusubiza inyuma, akomeza kudusubiza mu bya kera. Ndakwibutsa ko icyaha ni kimwe kidutandukanya n'Imana, kidutandukanya n'ubwiza bw'Imana. Mureke dukomeze komatana n'Imana, tugende mu nzira zo gukiranuka. Imana izakomeza kutugirira neza. Uyu munsi nanone dusoza kino cyumweru ndifuza ko tuza gusenga. Birashoboka ko uri kuratwumva uyu munsi ari rya mbere, cyangwa se ukomeje kubana natwe mu byo gusenga, ariko ubuzima bwawe bukaba hari ahantu by'ukuri ubona ko bitagenda neza, ubona ko hari icyaha kikunaniye, icyaha kikuremereye, wifuza gusiga muri kino gitondo, wifuza kurekura muri kino gitondo. Yesu yaravuze ngo nimuze mwese abarushe n'abaremerewe kugira ngo mbaruhure. Arifuza kukurura icyo cyaha, arifuza kukurura uwo mutwaro. Haleluya! Washyizweho na karande cyangwa se n'abadayimoni cyangwa se n'indi myuka mibi utazi aho yaturutse. Imana irifuza kukubora muri kino gitondo mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya! Reka dusome ijambo ryanditswe mu gitabo c'Abaroma, cyo twakomeje kuvugaho cyane, igice c'8 umurongo wa 12. Bibiliya iravuga ngo none rero bene data, turi n'umwenda atari uwa kameremere kacu ngo twitondere ibyako. Haleluya! Umwenda dufise ntabwo ari uwa kameremere kacu ngo twitondere ibyako. 13 ngo kuko namba mwitondera iby'akameremere kanyu ntimuzobura gupfa. Imana idufashe bwoko bw'Imana. Umva uko Pawulo ariko aratwigisha muri kino gitondo, nimba twitondera iby'akameremere kacu kifuza ngo tuzopfa. Akameremere kawe kagutuma kwiba ukiba, kagutuma gusambana ugasambana, kagutuma kuba ibiyobyabwenge ukanywa ibiyobyabwenge, kagutuma kubesha ukabesha, kagutuma kwica ukica, kagutuma kuraguza ukaraguza. Akameremere kawe kagutuma gukora ibintu bitandukanye n'iby'Imana ishaka, ukabikora ukabijyamo. Bibiliya yatubwiye ngo tuzapfa nidukomeza kumvira iby'akameremere kacu kifuza. Iki gitondo ndagusaba kugira ngo ntiwemerere kandi ukundi ibyo umubiri ugutegeka gukora. Umubiri nugutegeka gukora ibyango bitubikora. Oya, kubera ko uyu mubiri uzopfa, uyu mubiri uzobora, ariko ubugingo bwacu bugomba kuzabana n'Imana iteka ryose. Rero nitwemere ko umubiri dukoresha amakosa, ahubwo twumva icyo Imana yifuza, aba icyo dukora, aba icyo duhagararamwo. Uyu murongo wa 13 ukomeza uvuga ngo ariko nimwica iby'umubiri ukora mubyicisha imwemu muzobaho, cyangwa se mubyicisha umwuka muzobaho. Umva igisubizo rero tugomba kwakira muri kino gitondo. Wewe wananiwe no gutsinda kamere yawe, wewe wananiwe no gutsinda icyo cyaha, wewe wananiwe no kugenda mu gukiranuka kw'Imana. Umva icyo ijambo ry'Imana tubwira ngo ariko nidutsindisha, nitwicisha kamere kacu tukakicisha umwuka wera. My goodness! Umwuka wera iyo aje mu buzima bwacu, haleluya, abasha gutuma dutsinda, abasha gutuma kamere zacu zipfa, abasha gutuma kamere zacu zineshwa. Nizo mbaraga z'umwuka wera ziba zaje muri twebwe. Pawulo aratubwira ngo mwicisha kamere kanyu umwuka w'Imana. Iryo rari ufite, ubwo busambanyi ufite, ko kwikirisha ufite, ibyo byaha ufite byakunaniye, mwuka wera umwemerera se mu buzima bwawe, umwinginga se muri wewe, abiyica bisenya birandure
utangire kugendera mu buzima bwo gutsinda no gukiranuka. Ngiye gusengana nawe urifuza kubohoka, urifuza gutabagwa, urifuza kwakira umwuka w'Imana agushoboze kunesha. Reka ngusabe wizere muri kano kanya mu izina rya Yesu Kristo, wakira umwuka wera ukubohora, umwuka wera ugutabara, umwuka wera ugukuraho Satani yaguteretse mu izina rya Yesu Kristo. Mwami, mu izina rya Yesu Kristo ndasengera mwene data ariko aranyumva, reka umwuka wawe wera umugote muri kano kanya mu izina rya Yesu Kristo. Mwe muyera fata ubwoko bwawe, mwe muyera kontrol umubiri we, mwe muyera kontrol ubugingo bwe, mwe muyera kontrol amarangamutima ye, mwe muyera kontrol umwuka we mu izina rya Yesu Kristo. Yongere gutsindwa n'icyo cyaha, yongere kunanizwa n'icyo cyaha. Imbaraga zimushoboza gutsinda zikorere mu buzima bwe muri uyu mwanya mu izina rya Yesu Kristo. Akira imbaraga z'Imana, akira umwuka w'Imana, akira gutsinda icyo cyaha, akira kuboka icyo cyaha mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'Imana zikugote kandi zikuzure mu izina rya Yesu Kristo. Amen, haleluya. Uwiteka abagire neza. Mwari kumwe nanjye Hassan Ndikumana.